amasomo n'inyigisho ku cyumweru cya 25 gisanzwe umwaka wa liturujiya B. Ayo masomo ni ryo mu gitabo cy'ubuhanga umutwe wa 2 umurongo wa 12 n'uwa 17 kugera kwa 20. Zaburi ni ya 54:5-6 mudukubo. Isomo rya 2 ni ryo mu ibaruwa ya mutagatifu Yakobo intumwa umutwe wa 3 umurongo wa 16 kugera kwa 18 no mu mutwe wa 4 umurongo wa 1 kugera kwa 3. Ivanjili ntagatifu ni yanditswe na mutagatifu Mariko umutwe wa 9 umurongo wa 30 kugera kwa 37. Isomo ryo mu gitabo cy'ubuhanga. Abagome barabwirana bati twibasira intungane kuko itubangamiye ikarwanya ibikorwa byacu ikanadushinja ko twarenza amategeko tugahemukira umuco mwiza badutoje. Nimureke turebe nibi byuvuga rukuri, dusuzume uko ibyayo bizarangira. Nibi intungane ari umwana w'Imana koko izayitabariye gobotore mu nzara z'abanzi bayo. Tuyigeragereshe ibitutsi n'ibitotezo kugira ngo tumenye ubwiyumanganye bwayo, turebe n'uko ihangana kwayo. Nimureke tuyitange yicwe uruteye isoni, kuko icyo gihe Imana izayihagararaho dukurikije nanone uko ibyivugira. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nyagasani, banga ukuntabare, wowe buvunyi bwanjye n'umukiza wanjye. Mana yanjye, girira izina ryawe maze untabare, koresha ububasha bwawe maze undenganure. Rwose Mana yanjye, umva isengesho ryanjye, utega amatwi amagambo nkubwira. Nyagasani, banga ukuntabare, wowe buvunyi bwanjye n'umukiza wanjye. Kuko abanyamahanga bampagurukiye, abanyarugomo bakaba bahigiye kunyica. Imana ntibayitayeho na busa, koresha ububasha bwawe maze ubatsembe. Nyagasani, banga ukuntabare, wowe buvunyi bwanjye n'umukiza wanjye. None Imana nintabaye, nyagasani, niwe wenyine umbereye ikiramiro. Nzagutura ibitambo mbikuye ku mutima, Uhoraho, nzasinga izina ryawe kuko ryuje neza. Nyagasani, banga ukuntabare, wowe buvunyi bwanjye n'umukiza wanjye. Isomo ryo mu ibaruwa ya mutagatifu Yakobo intumwa. Bavandimwe, ahari ishyari n'ubucabiramya haba umuvurungano n'ibikorwa bibi by'amoko yose, naho ubuhanga bukomoka mu ijuru. Icya mbere cyo n'ubuziranenge, n'ubunyamahoro, n'ubunyarugwiro, n'ubunyampuhwe, bukaba busendereye neza kandi bukarumbuka imbuto nziza. Ntibugiraho bubogamira kandi ntibugira uburyarya. Imbuto y'ubutungane ibibwa mu mahoro, kubaharanira amahoro. Amakimbirana akomoka he, cyangwa se intambara muri mwe zituruka he? Aho ibyo byose ntibya bituruka ku byifuzo byanyu birwanira mu myanya y'umubiri wanyu? Murararikira ariko ntimugira icyo mutunga, murabicanyi n'abanyeshyari nyamara ntacyo muronka, murarwana kandi mukavurungana ariko ntimugira icyo mugeraho kuko mutazi gusaba. Murasaba ariko ntimuronke, kuko gusaba kwanyu nta kindi kugamije uretse gutagaguza ibyifuzo byanyu. Iryo ni ijambo ry'Imana. Alleluya, alleluya. Mu kwamamaza inkuru nziza, Imana iduhamagarira gusangira ikuzo ry'umwami wacu Yesu Kristo. Alleluya. Nyagasani, Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu kwanditswe na mutagatifu Mariko. Muri icyo gihe Yesu n'abigishwa be bambukiranya Galileya, ariko Yesu ntiyashakaga ko babimenya. Yigishaga abigishwa be ababwira ati umwana w'umuntu agiye gushyirwa mu maboko y'abantu bakazamwica, ariko yamara gupfa akazazuka ku munsi wa 3. Iryo jambo ariko ntibaryumva, batinya no kumubaza. Nuko bagereka Kafarinawumu bari mu nzu, Yesu arababaza ati mu nzira mwajyaga impaka z'iki? Baraceceka, kuko mu nzira bari bagiye impaka zo kumenya umukuru muri bo, Amaze kwicara ahamagara 12 arababwira
atushaka kuba uwa mbere azigira uwa nyuma muri bose abe n'umugaragu wa bose. Nuko afata umwana amuhagarika hagati yabo aramuhobera arababwira ati umuntu wese wakira umwana nk'uyu nguyu ari njye abigirira ni njye aba yakiriye, kandi unyakira wese si njye aba yakiriye ahubwo aba yakiriye uwantumye. Iyo ni evangeli ntagatifu. Yesu Kristo akozwe. Nyagasani Yesu urukundo ruzima dusesekayeho none mu bubasha bw'ijambo rye ngo ajanjagure muri twe ubugome, inabi n'ibindi byose ibyo byose ibyo bibyara cyangwa bifitanye isano nabyo. Mbega ubugome, ubugome burwanya inabi nako burwanirira inabi rurwanya neza. Ubugome ubwo ngubwo batwereka mu isomo rya mbere bavuga bati abagome barabwirana bati twibasira intungane kuko itubangamiye ikarwanya ibikorwa byacu ikanadushinja ko twarenze amategeko tugahemukira umuco mwiza badutoje guhekenya umushinya kubera ko umuntu yabujijwe guhemuka. Mbega inabi, iyi nabi iri muri muntu niyo yisha abahanuzi bavuga bati nimusigeho nimuhana amahoro nimuyoboke Uhoraho nyiri neza, bati vuga uvuyeho bakaba baramwishe. Iyo nabi niyo yishe Yesu ubwe. Iyo nabi niyo abe bose bakomeza kuzira ubwo bugome. Iyo duhimbaza abo twita abahowe Imana cyangwa abahowe Kristo tujye twibuka icyo ngicyo. Aya maraso yamenetse kubera ubugome bwacu twebwe abantu tuhamagariwe guhinduka. Ntitukabifate gusa nk'aho nyine ari umunsi mukuru nyine w'uwo muntu wabaye intwari. Tujye twibuka uruhande rwacu ubugome bwacu ubwo bugome. Ngabariya baricaye muri salo baravuga iki? Ubugome nibwo bwahawe intebe aho ngaho. Izo nama ziri mu kabari ziri hehe? Ubugome, ubugome, ubugome. Abo ngabo barimo kubaga injangwe ngo bayirogeshe. Tujye twibuka ko hari abayibaga kugira ngo birire mu bihugu bimwe na bimwe, ariko hari abayibaga kugira ngo bashake akanyama kayo karoga. Abo ngabo bose barimo gucumba uburozi, abo bose barimo gucumba ubugome, abo bose baricyaza imihoro, barimo gushaka intwaro zo kwica. Dufite ukundi tubyita, tuvuga ko ari ukwirwanaho, ko ari ukwirwanirira, ari uguharanira uburenganzira bwacu, ariko icyo gikoresho si cyo mbere na mbere kigamije. Ni ukwica, kwica uwo twita twebwe umugome. Ariko akenshi bikaba atari byo, ahubwo ari ikinyuranyo. Umugome ari twe, umugome ari uwo wica. Yesu Kristo yaje adusanga twebwe abitwa ngo turi abakirisitu, abakirisitu shenge. Mu mutima bite? Urwo rurimi rwabo ruvuga iki? Urimo urareba ute? Uzagira indoro nk'iya Yesu ryari? Uzavuga amagambo Yesu yavuga ryari? Umutima wawe urukundo ruzawuganza ryari? Ineza izawuganza ryari? Ubugwaneza buzawuganza ryari?
ibyishimo bizahuganza ryari. Birababaje kubona abantu bari mu rugendo bajya mu misa cyangwa se bavayo, ariko ari ubugome gusa bubava mu kanwa mu magambo yabo. Nta jambo na rimwe tuzaba twaravuze ritazaducira urubanza tutazabazwa. Ibyo tubigarukaho kenshi. Yesu arabitubwira muri Mateo 12:33-37. Abenshi rero baravuga bati njye mfite ibiganza rwose, ibiganza by'umwere, ariko si ururimi narwo ra, ururimi narwo. Kuri twebwe abakristo ntibihagije kuba umwere ku biganza. Ururimi mu mutima aho hose agomba guhinduka. Niyo mpamvu isomo rya kabiri ritubwira nyine bimwe biri iwacu mu ngo zacu, ingo nkirisitu, ahari ishyari n'ubucabiranya, ahari umuvurungano n'ibikorwa bibi by'amoko yose. Ahari ishyari n'ubucabiranya haba umuvurungano n'ibikorwa bibi by'amoko yose. Ibyo rero bigaragaza ko nta buhanga buba buri mu rugo rwacu roho mutagatifu atabahatuye. Naho ubuhanga bukomoka mu ijuru. Icya mbere cyo ni ubuziranenge, ni ubunyamahoro, ni ubunyarugwiro, ni ubunyampuhwe, bukaba busendereye ineza kandi bukarumbuka imbuto nziza. Ntibugire aho bubogamira kandi ntibugire uburyarya. Imbuto y'ubutungane ibibwa mu mahoro, kubaharanira amahoro. Ese mu ngo zacu hari ubwo buhanga? Mu kanwa kacu hasohoka ubwo buhanga? Yesu yaraje uyu munsi kugira ngo aduhindure. Niba dushaka guhinduka, niba tutabishaka kandi ubwo igihe kizagera tubibazwe. Arashaka Yesu yero kuduhindura nk'umwana muto. Ubu ngubu udafite imigambi yo kugira nabi. Nk'aba wundi umunyarwanda bise igisekera mwanzi. Yesu arashaka kuduhinduka gutyo. Nuko afata umwana muhagarika hagati yabo. Aramuhobera arababwira ati umuntu wese wakira umwana nk'uyu nguyu ari njye abigirira, ni njye aba yakiriye, kandi unyakiriye wese si njye aba yakiriye, ahubwo aba yakiriye uwantumye. Twakire Yesu rero aduhindure nk'abo bana bato, ubwo bugome tubureke, kububasha bwa Roho Mutagatifu. Ngwino Roho Mutagatifu, mutima utagira inenge wa Bikira Mariya, uturengere turwaneho mu izina rya Yesu. Bikira Mariya mwamikazi wa Karumeli dusabire. Singizwa Yesu Kristo wadupfiriye ukazuka. Yesu ndakwizera.